akambwira amazina ngasanga turahujije n'umwana wawe twabanje nyine duhana imaka arambwira ati n'umwana wanjye nyine ariko nyuma yahuru ibyakurikiye warabyumva ntago umuntu mwakunana iyo myaka yose wenda mutararyama twaje kuryamana wenda kubwa amahirwe nabo twabyaranye ari musaza wawe ari kutari wabimenye cyane ni musaza wanjye utaramenya ko ari musaza wawe nge nyine papa nambwe ate ariko uyu muhungu eh nigeze kumwe ka ifoto ndabyibuka turavukana nge neho ariko nge numvaga mukunze nyine bikabije kwenda kumva ko wenda bwije wenda namubonye byarambangamiraga kumva amaraso nyine yari yarahuye cyane ndi gusobanura na papa wanjye hanigiye njyama nyine nkikanga ndi kumupfumbata Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko amahoro nta kibazo na kimwe gihari, natwe turakomeye turashima Imana ntaribi nta kibazo na kimwe dufite, tugenda tugera ku bantu rero kugira ngo badusangize ubuzima bwabo, ari story imwe na zimwe tukugezaho, kumva ihuye n'iyawe wari waratinye kubivuga cyangwa barahiranwe n'agahinda ku bw'iyo story yakubayeho, kumva ni ikibazo gikomeye cyane ariko tugera ku bantu kugira tuganire tubashe kwiyakira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi n'impamvu dusangira ubuzima niyo mpamvu ibidutera kuri screen zanyu mwamaze kubona umukobwa tugiye kuganira nawe yakundanye na musaza we imyaka igera muri itatu atazi kare musaza bavukana mu nda isenyo yagiye guhahandi biza kurangira bigenze bityo barakundana ariko umukobwa aza kumenya ko ari musaza we nyuma ikindi afite gikomeye mu buzima bwiwe nuko yari ari mu modoka amaze kuba ari mu modoka ikora impanuka ababyeyi be bose n'abavandimwe bitaba imana asigaraho wenyine imana iramurokora ngira ngo abadukurikiye mwamaze kubona inkovu afite mu ijosi ni yari mwarambwiye ati njye nari yakiriye nyine ubuzima narabwakiriye nta nubwo nabitinzeho cyane ariko nuko story ye iteye Juventus umeze neza urakomeye cyane urashima imana cyane nta kibazo na nakimwe eh ibintu n'amahoro ego uretse ngiye rero kwakiriye usanzwe kufuze nundi uratangira wibwira abadukurikiye nta kibazo gene twamukamisha Juventus ego ego gene navuga Juventine Juviette ego Juviette ego amenye icyo kazina gasobanuye se nawe nabimenye neza cyane nagize ngo nake abantu bari romantike bakundana cyane bya dande ndirere cyane yumvise ba Valentina ba Valente ba Juventine harimo ibintu byana abantu baciye mu bikomeye nese bakwita waciye mu bikomeye gutse bari ku isi muto ibihe wasanga barambyaye bigoranye niko risobanura cyangwa wowe ni imagination kurundi ruhande wabashije mama kubwira impamvu bari ku isi usanga koko biragoye gute yakubwiye ko bigoye mu buhe buryo yakubwiye ko bigoye mu buhe buryo yambyaraye amezi 8 yakubyaraye amezi 8 ibyo abana bavuye amezi 9 ibyo biroroshye ahubwo yagabanyirijwe ku kwezi kumwe oya rukumba yabyaramworeye ku kwezi kumwe kavuyeho tayari ego hanyuma rero wavukiye hehe uvuka mu bana bangahe njye mvuka mu bana babiri uvukiye Nyagatare ego uvukiye Nyagatare uvuka mu bana babiri kuri papa na mama ego ubumwe ego sona nyoko babana mu nzu wakuzu babona yego yego hanyuma rero nkuko narimbivuze mu kandi kanya nagerageje kuganira nawe numva ari ngombwa ko twasangiza abadukurikiye story yawe wambwiye uburyo wakundanye na musaza wawe utabizi ko muvukana biza kurangira umenye ko muvukana nyuma y'imyaka 3 muteretana yego cyane mese Juventus ibyo bintu birasobanutse cyane basobanutse ari umuntu wakibaza mu myaka 3 Imyaka 3 n'imyaka myinshi abantu bakundana mu bibihe barabizi turaza kugenda tubigarukaho sibyo ego nuko uvuga ashaka kumenya umubano wawe na musaza wawe ukuntu wari umeze urabona iri kumwe na musaza wawe umusaza na mushiki yo bari kumwe nyine baba bari donc ntago uko nabandi kumwe na musaza na mushiki wanje tumeze ntago ariko nabandi kumwe n'undi mukobwa tumeze nyine uko byagenda kose akantu kamaraso kara aba hari itandukanyirizo ko utaramenya ko muva indimwe cyangwa se mufitanye isano wari ubanyite na musaza wawe ego gira mikrofone urya kugira ngo amajwi ataza kuducika cyane ego twamenyenye 2018 ukundana nyine tubifite hashira imyaka 3 amaje gushira imyaka 3 ndamubaza se ababyeyi babinyinde ngira papa numva nyine ndamuzi nuwanjye
ariko nawe ati ni papa wanjye ambwira ati nago bishoboka nibwo nge nahamagaye muzaza ati se ko umwana abonye wabyaye hanze akambwira amazina nkasanga turahujije ni umwana wawe twabanje nyine duhana imaka ambwira ati no umwana wanjye nyine ariko nyuma yahuru ibyakurikiye warabyumva ntago umuntu mwakunana iyo myaka yose wenda mutararyama twaje kuryamana wenda kubwa amahirwe nabo twabyaranye ariko ngewe nyine nashaka kugenda kumwereka mu rugo wewe wari wapanze kuzamwereka mu rugo ari umushuti wawe yego ndetse mwana aryamanye ari musaza wawe ariko utari wabimenye aryamanye cyane ni musaza wanjye utaramenya ko ari musaza wawe nge nyine papa nambwiye ati ariko uyu muhungu nigeze kumwereka ifoto ndabyibuka ati si umuhungu uramuzi atari kunca mu maso ariko nawe nubwo yaramubyaye ntabwo yarazi ko ndaba yarabayeho we yabanje se papa bamwita nde bamwita sehinda yasi kubwa amahirwe nyine ikintu cyabayeho uko tutabyaranye uko mutabyaranye nshaka kumenya ariko numvaga yambera umugabo Eh, umvaga yakubera umugabo. Nshaka kumenya niwe muhungu wenyine mwari muteretanye. Siko umuntu atetana n'umuhungu umwe gusa. No, nshaka kugira ngo ngeranyize umubano mwari mubanye n'uwo warubanye n'abandi basore mwigeze guteretana. Warutandukaniye. Hari itandukaniye nini cyane. Nge numvaga mukunze cyane, cyane ariko ku buryo bukabije. Wenda uko nabona atetanye n'abandi hari itandukaniro. Ego. Haritandukanyirizo. Eh. Hanyuma rero mu kukubwira ko ava indi imwe nawe. Ariko ikindi abantu baramwira ngo turasa cyane. Ariko uranye narebo ngabona turasa. Ahubwo ariko hoye ntago muvukana. Abandi ati turavukana. Nge naho ariko nge numvaga mukunze nyine bikabije. Kwenda kumva ko wenda bwije wenda namubonye byarambangamiraga. Kumva amaraso nyine yari yarahuye cyane. Amaraso yari yarahuye cyane. Cyane. Nako byarambabaje nanone da. Nshaka kumenya ahubwo nangiye kubigarukaho ukimara kumenya ko mwaryamanye ari musaza wawe unyire mu mutima wumvise wiyakiriye ute. Sha ntabwo kubyakira byaranguye. Kumva ko naha kanye numva ko umutipe ya neza abambeshye. Nyine ukuntu yarankunze bitandukanye nkuko abantu leta tutavukana. Ego. Noneho rero waje kumwishurira ko papa wawe yitiranwa na se cyangwa waje kumubwira ko mufitanye amasano oya nge naramubajije se amazina yawe arayambwira nyine yo nari nyaza ndamwaga ati se papa wawe yagiye kukutambwira papa wawe ariko akambwira ati papa wawe nge yaranaye ufite imyaka ingahe itandatu narezwe n'undi muntu yakubwira ko se yamutaye afite imyaka itandatu akarerwa n'undi muntu ego ariko mama we yewe yarapfuye ariko ari wo ngo papa ari wo papa wanjye nyine duhuriyeho kubwa amahirwe nyine yaje kurerwa n'undi muntu cha muri ubwo ariko na papa n'uwa mugabo ntabwo uwo papa wiwe ntabwo yarazi ko yaba afite umwana wenda yaba yarabayeho ko yarazi ko yapfuye yarazi ko umuhungu we yapfuye ukimara kumenya amaze wibwiye papa wawe amaze kubibwira papa wawe yabyitwaye mwate rero yagiye kumuzana oya nyine kubyakira kwenda kumva kwenda tutandukanye wenda biragabanuka kuko namwitwaga wenda nk'umushirewe cyangwa nk'umugore we nge niko nge namufataga nk'umugabo wanjye biragoranye rero nayo ariko kuva n'ubu nyine na muhungu twakuna numve ngo tugiye mu rukundo numve ndamukunze cyane kubera ikise oya na sinabona nyina abasha kubisobanura ngo ntago ubasha kubisobanura mbese ego Jufeni danje. Papa wawe. Jufe. Hanyuma nani nkubajije nti papa wawe ukimara kumenya ko ari musaza wawe nyine ari we mwakundanaga ukabwira papa wawe yabyitwaye mwate yagiye kumureba. Papa yarwaye hahamuka. Kubyakira byaramugoye. Muri make yaravuze tereka duhamagara uwo mwana yongera agaruke. Mubaza amateka. Ariko we nyine yarazi ko ari kuranye na kiriho kuko ntabwo yigeze amushyingura nibwo nyine umusore yaje aravuga ati ni njyewe nyine mama wanjye yarapfuye ariko papa wanjye akaba wenda ku rundi ruhande ni umusore donc akibona na papa wawe ntabwo akibyumva yaguye muri koma ariko uwo musore se nibura amenya abona papa wawe yaramumenye yamenye karise cyangwa nawe kubera imyaka myinshi oya yaramumenye yaratubwiye ati ati nigeze gutera umukobwa inda ariko amakanira ko adatwite niyo mpamvu nayo nari nzi ko mfite umwana hanze nanone ego okay
Ve none ndashaka kumenya uwo musore kugira ngo mukundane iyo myaka yose igera muri ibiri cyangwa isaga itatu mu rukundo rwanyu rukomere mu rugo buryo rukumva habagaho kuryamana nyine nk'abantu mukundana wahuriye he no musore guteretana byaje bite umusore ko yango tumenyana nakuraga muri bare ego namanje ngo nakuhara nakuraga harakwiriza ara nyabugogo Sore nyina za kumbwira ati bibi ndagukunda. Kuva icyo gihe mbwangara ngo ntumvishe muri ngiye mpindutse cyane. Umusore nyine nyuma yaho yaje kumbwira ati nyine agiye anyereka abashuti biwe nyine urabyumva nyine. Ikindi kandi nyine kuza kumukunda we nyine. Nagiye No mfu nyine ndi kukubwira ngo na wundi musore wende nabona wambera nk'uwo. No umuntu akenshi nabwiraga ikibazo cyanjye akanyumva. Nge namufataga nubwo wende yarushere wanjye namufataga nka musaza wanjye. Aho umva nyine mu mutima numvaga nubwo bamwira turasa ariko nange numvaga ko papa wende yaba yarabyaye umwana hanze byashoboka. Twaje guhura nyine tumaje gukundana. Kagenda nyuma nagendaga mubaza amateka. Ego. Kurumva ari danjewana niyo myaka ibiri rero urukumva murabavandimwe mwarabavandimwe nubwo mwakundanaga ariko mwarabavandimwe mutabizi eh twe turabavandimwe ariko njye kunamukunaga byari bikabije cyane nawe cyane kuryamburaga nyina gahunga abantu n'iki kintu wibuka mukoreye kabisa utakore undi musoreza mukundana man eh nibirebire nibirebire ego Janelisoni. Janelisoni. Yaranshimishaga mu buryo budasanzwe. Cyane. Nyuma yo kubimenya rero ko muvindimwe. Ngiye byarambabaje cyane. Byarakubabaje cyane. Nabo ati aba tutana bibona tukabana tukabimenya nyuma yaho twarashakanye. Mwarashakanye. Eri kumva cyane cyo ni igikomere mfite. Uya byakiriye ate? Kuva nubwo nawe ari yakira. Ntagari yakira. Cyane. Byaramuguye muri make kuva twatandukana naho ndi muhungu nawe nakunda noneho nshaka kumenya rero kare wambwiye uti njyewe nsigaye ndi njyenyine nari mfite umuvandimwe tuvukana kuri papa na mama mfite na papa na mama nabo baza gukora impanuka twari turi kumwe kandi mu modoka baza kwita imana nsigaye ndi njyenyine nshaka kumbwira impanuka yabereye hehe yabaye uyibona wisanze yabaye impanuka yabaye ite ego kuni manuka rero yabaye twebwe baraduhamagaye mu rugo uwo mushiki wa papa wanjye yabaga ceramika ari arwamagana batubwira ko nyine apfuye twebwe ubwo icyo gihe ari ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu 2020 twebwe twagiye gutabara twagize hariya aho bita cyaruhogo yashoboka kubuhaza tugo twagonganye nikamye twagonganye nayo ngiye nyine byaje kumbaho nyuma muri macya kakanya imba narapfuye niyo mvuna kubuye ngo ndaguseka cyane ego nyuma yaho iyo modoka nyine twagonga ngewe papa wanjye na mama wanjye nakubwiye ko wapfuye na shoferi wari udutwaye na murumuna wanjye nge narwanye no kugira ngo ariyo ari inkovu nakweretse narwanye no kuyango nsohoke nyine hanze nyine kera gifata no mu ijosi nyine ego haciye nk'isaha kitaravamo banze guhamagara umuganga nyine basanga ntabwo cyagira hano ku ngo turakabona kweretse ego uri kumva icyo ni igikomere mfite kuba ugenda mu nzu nyine uki kandi haragamo abantu kabuyirimo wenyine ni igikomere afite nago nakibagirwa waje kumenya ubwenge wisanga kwa muganga uri wenyine yego yewe nyine natangiye guca kenge no guca kenge niko nabivuga kuri kumva nyuma yaho naje kugenda nyine mu bitaro ariko ubwo urabyumva nago abonga muganga ntagamemeye gutanga umurambo nge narazi nge namaje gukira amaje koroherwa hari muri muroki gusa nyine amaje arambwira ati ikintu ndibikubwire nta kintu biguhungabanyeho
ndavuga ndamubwira atari ko ndihangana kuko nange nago kwicyambira avuga ngo ikintu udafite utabasha kubona ukuntu gihinduraho nago ngiye ngomba kubabara cyane urababara ariko bikarangira naje nyine nambwira ati ngwe numwereke nyine ibyabaye nge navuye muri ko muri make mubaza se mama wanjye aryamye ku kiye gitanda mwanga kanyu nawe yarakomeza akambwira ati nzabakwereka wafungwe mu rugo banyereka mirambuye mu rugo ego rukumba mwa mugiye gushyingura mushiki nyogosenge wawe aragiye ni wanyu nabo baragiye kwisanga none usigaye uri wenyine rero wabyakiriye uti kubyakira byarangoye cyane nuko navugaga papa bonde papa wanjye afite abagore bagira muri batanu papa wanjye afite abagore benshi ndikuvuga ati se nk'ubu ngubu wenda narabitekerezaga wenda nubwo baba batarapfa navuga ati se nk'ubu ngubu uko imiryango ibanye nyine uvuga ati se nk'ubu ngubu papa wanjye apfuye cyangwa mama wanjye nasigara hehe byaje kungura rero nyuma naje guhura n'ikibazo uwo mugore wakabaye nyine tukaduhangana ibintu by'amasambo ni ibintu nyine bigoye kubw'amariwe njye ndavuga ati reka ngo uharire byose we nasigane iyo nzu ikintu kinguye wenda kuba ninjira mu nzu ndanarota rimwe na rimwe ego n'icyo ugira urota cyane bikunda kugaruka mu nzozi zawe yerekeranye na famiye birahari cyane ntabwo ari byinshi ariko birahari nk'ibihe ujya njyagiye ndota ndi gusobanura na papa wanjye hari n'igihe njyama nyine nkikanga ndi kumupfumbata nkikanga nyine nkashiduka ariko ati ndagukunda ati se uracyahari uracyabaho akenshi bikunda kuza hari n'igihe mbyuka nzi ko nyine mama wanjye cyangwa papa wanjye ahari nkabyuka mbahamagara kumva ariko icyo ntakundi ni ukwiyakira ihangane ukomere mu buzima bibaho ubuzima tubayeho ni ukwimuka twimuka tuva mu gace kamwe tujya mu kandi cyangwa tukimuka tuva mu buzima abizera tubwirwa ko tuba dufite ubundi buzima tugiyemo ni uko nk'uko nyine bimeze ariko jya wihangana jya wihangana kwihangana ni byiza kuko niga nyine n'umunyeshuri ikintu cya mbere nakurikiraga kenshi yari umwarimu yaravugaga ngo umwarimu nigaga mu wa gatandatu yambwiraga ijambo ngo ikintu cya mbere ni ukwihangana kwihangana biranisha kandi ikintu kizakubaho udafite uburyo wagihindura kuba nababana ntabwo nzabagarura ariko kuba ni njyenyine nyine ni ikintu kimvunye kuba uri wenyine ni ikintu kikuvuna cyane ingaruka ujya uhura nazo zikomeye cyane ukavuga uti ubu ngubu yabaga ababyeyi banjye bariho ntabwo mba mpuye n'ibi ngibi ni nk'izihe ukunda guhura nazo zirahari cyane nk'izihe rero ujya uhura nazo ugahita utekereza ukavuga ati ubu ngubu yabaga papa ariho mba mbaye gutya yabaga mama ahari mba mbaye gutya ego ikintu cya mbere cyane ni aka kanya kuba aka kanya abantu twiganye bafite akazi keza nyine nanjye aka kanya yaba narize kaminuza wenda mba mbayeho neza reka mbivuge gutyo ariko icyo nicyo kimbabaza cyane mba mvuga ati se ninde wandihiriye amufite nanjye mba ngiye kwiga nk'abandi cyangwa hari igihe ubona wenda se nkeneye nka kiriya nkeneye telefone nziza avuga ati ya papa ahari ari kubima yego birahari bikakugora hari ibintu ukenera mu buzima cyangwa hari igihe murana ikibazo nyine nkabona kikubwira wowe avuga ati ya mfite papa wanjye ibyo byose rero iyo ubikuruye usanga bikwigisha iki mu buzima ubwo nanone nubwo wabuze ari kureba mukuru nyine wabwiye uti naranabyihanganiye naranabyakiriye ibyo byose ni ibiki bijya bikubera irihe somo mu buzima akenshi nk'ibyo ngibyo bitubaho nk'ibyo ngibyo byambaye kamanze ngo icyo ngicyo cyambayeho cyo kubarinda ababyeyi cyanyigishije kwihangana nyine ikintu bigenda binyigisha ni ugomba kumenya ko ubuzima akenshi bugenda buhindagurika ejo n'ejo bundi ugomba kumenya ko iki ngiki wakibura kuko aka kanya ntemenyere kwicara mu rugo nyine ukumva ntabwo nakuraga ko ibintu byose nabibonaga ku gihe aka kanya wenda kuba narababuze byanyigisha akenshi gukora
gukora yego ngakora kugira ngo ushake ibyawe yego ko kanyu navuga ati kanicere mu rugo bazanunga yego ah hari gihe nk'urubyiruko bitewe n'ibyo byose nyine umuntu abirebaho bikaba byamutera kuba yatekereza nabi cyangwa yajya mu zindi ngeso ntago bijya bituma byagusunikira mu zindi ngeso zitari nziza kugira ngo ubone nk'ibyo ngibyo ushaka ah wanda reka tuvuge nambaye umubiri cyaguha n'umusore nyine ibyo ngibyo bikabo cyangwa gushikisha ibyo nibi ako ikintu cy'ambere ni ukunyurwa yego kunyurwa yego ah ni danje ya kaminuza zayiga n'utanayiga kandi abayeho twese ntago tuziga kaminuza kandi tuzabaho uko byagenda kose ku kibi n'ikiza tuzabaho umuntu ariko yagushatse cyane menya ari umusore Umusore. Oya. Eh, pastor. Ni ashaka kumusenga. Eh, ashaka icyacu. Eh. Hanyuma ndashaka kumenya rero bamukaso banyu uko nguko ari batanu wasigaranye nabo, usigara urumwe, wabwiye umukandi kandi nabonaga turi gupfa amasamba ariko nza kubareka ndayamurekera ndayamuharira kugira ngo nikure amakanje karenge mubanye mutemaginga yangaye. Wajayo waba turi kibazo nk'umwana wabo bimeze bite? Aka kanya kuva papa wanjye yapfa cyangwa mama wanjye nta numwe kuva baza gushyingura nta numwe ugeze uza mu rugo muri make ibibazo byose ndabyimenyera tubanye nabi ariko ikintu hano twapfuye ni amasambu amasambu niyo mupfu eh nese uko ari batanu ubundi babonye amasambu cyangwa ni bamwe na bamwe bayabona ndi bamwe na bamwe ngamwe na bamwe bayabona uyamuterana se nk'umuryango nk'abana biwe mugabo aka kanye kuva yapfa nago yongeye kugaruka aba ngaba nyine nago yongeye kugaruka ariko ubyo ushobora kuvuga ngo reka menye barumuna banje na basaza banje bandi nubwo tudahuje mama ariko reka njye mbamenye ariko na nyuma yaho kine kibazo cyaje kumbaho naje gutereta n'undi musore Lega kenshi nyine niyo musore dukundanye mubaza nyine mazina y'ababyeyi bi naje gutetana none n'undi wa kabiri yego muhuje so none nweza kugira ngo bibe gutyo umwa muteretana aho muri karitsiye n'abura gutyo bisanzwe pana uwo musore wundi wo twahuriye ku gisenyi yego nahuriye ku gisenyi twahuriye ku gisenyi Wonye ne byabaye ngo nange byabaye wonde tambwiye ko dukundana. Ne byabaye kugisenya. Yego. Ababyeyi baramaze kugenda. Ariko wonye ne we yanabimbwiye narabimubaza. Yego. Ariko nawe ubu ngubu mujya muvugana ntarebe. Turavugana. Ubu rero banyu mte na wa musore rero mwakundanye iyo myaka. Ubu ngubu bashobora kukubwira kuti nsura muri geta ukamusura mukongera mukaba mwaryamana. Oya ntago byakongera kubaho. Ntago byakongera kubaho nyine niyambwiye ngo musure niyangozeho aravuga ati turavukana hari igihe umusura yagukora akivuga ahita avuga ati ese ubwo ntago wamo mbazi kamunsekeje nuko atabyemera ariko uzabakira mwembi mu kiganiro ariko nange nyanekereza ko aka kanya nyine niyo tuvuganye kuri telefone cyangwa kugenda kumureba bamubwate ariko ubundi n'umundi twarira kuzama hano reka twishakane tubyara umwana ibyo byo bimwisabira ukamusaba ngo nawe arabimbwira kandi numva nzabikora yego iyo wumva uzashakana musaza nta kumwivana mu byarananiye nivana mu byarakunaniye mbese ntabwo ibitekereza bino bavuga ngo iyo umuntu abyaranye na musaza we cyangwa ni mu muryango wa hafi babyara ngo abana ngo ba sinzi badashyitse ntago ujye ubitekereza ah oya nzi n'abandi bantu byabayo kandi barashakanye yego akenshi nk'abo ngaho nkurikira ibiganiro byabo yego njye mba numva yo twashakana tukabyarana wena niyo yanenda aka kanya ariko nkavuga ko ndafite umwana we yego ndanje ajya kubwira ko yahuye n'ikihe kibazo arakimara kumenya ko mwaryamanye kuva n'ubu ngo ikintu arwanihungabana nihungabana kwakira ibyo kubyakira ntabwo n'ubu ngo nyine ni steri n'ishusho nyine nta kindi ariko ntekereza ko ku kwezi njye twabyarana
kiza ko mwabyana yuve umuntu udukurikiye ntago ari gusobanukirwa neza uru kumva bwa ushaka kubyana musaza wawe ikintu ushatse kuvuga numva ko na wundi musore nabyarana nawe atariwe atariwe yego bomba mbese na wundi mwabyana atariwe tu Ndanje yego dusoza rero ushobora kuvuga uti byanze kumvamo abantu badukurikiye ushobora kuvuga uti suriya nuwe ufasha akeneye umuntu gukansaringa bamwemera hangaumva nta bintu bishobora kubaho kugira ngo narundi rukuno nyene wese byo ngo yego umuntu dukurikiye ugukunda abyivanemo ikintu ngo ngo navuga ko twabana mu atari nyine ubushite busanzwe ariko ni waba nkunda yanyikuramo yego yego ntago byoroshye bivere kangwa ushimire ku kiganiro duhaye kandi reka nkwihanganishe kubwo kubura ababyeyi kankwihanganishe no kuba ubaye mu bwo buzima bwo gutekereza kumva ko nyine uri wenyine ariko nyine bibaho haba hari impamvu y'ikintu cyose abari impamvu y'ubuzima bwose tunyuramo Jya wihangana aka ikindi bavuga baravuga ngo iki ikintu ubutenzi ufite bwambaye kuri isi n'ubuzima ibindi bizaza ari inyongera ntajye ureba iyo nkuvu ufite umve yonde utekereje nabi cyane bimbaho cyane agiye nk'umuntu ari nk'amagambo nyine nago naburi bikomere nyine ntacyo umuntu ufite igikomere kindi akonya akakongerera cyangwa avuga ati wasanga wa bebi yararwanye mu kabari amutera icyuma cyangwa wasanga aragiye gusambana umusore amwe amafaranga amutera icyuma mu ijosi amagambo nkansasiriza nagabura ni nkovu nyine iyo ngibonye nibuka ibintu byinshi cyane ariko ni ukwihangana nta kindi ni ukwihangana uretse ibyo ngibyo abantu bavuga wowe iyo ubirebye ni iki kikubabaza kitavuye ku bantu wowe utekereje ubwawe ku giti cyawe njye ikintu ntekereza cyane ubuzima ndi kunyuramo bungoye yego nive ihangane reka nshimire abari badukurikiye nawe reka ngushimire by'umwihariko kandi nkubwiye ngo ukomeze kwihangana yego ariko ukunda gusenga njyewe nkunda gusenga cyane uko byagenda kose ariko ntibyabura uko wambwiye ngo pasiteri ari kuguhamagara pasiteri nabatanga amaturo zawe urakoze cyane yego urakoze saba reka nshimire abadukurikiye muri abantu b'agaciro kuri twebwe kuri subscribe kugira gahunda zijye zigenda fresh niba utarayikora ibindi byose bizajya bigenda neza cyane gatanu kuri gatanu murakoze ndabashimiye cyane yego